N'abagabo babiri. Uri kumwe n'umugabo umwe nawe wa kabiri. Oh sorry, hano ndi kumwe n'ababebi babiri, harimo nanjye n'umugabo. Ngo kuba ubiseka ibikize n'umugabo, ariko wowe ukabiseka. Ndi umugabo nyine, ntubizi. Mazi magari bishaka kuvuga iki? Kuba nyara. Kuba ndyoshye nkaba nyara. Ibyo bintu uzabisibemo. Ngo iki? Kuba ndyoshye nkaba nanyara tu. Washakaga iki? Kubwo ko nashaka kankomba. Okay, ngaceceka byarangiye. Aha nawe uzanye na Ariete rero. Nashatse nanavuga uko ngiye siti ndaryoshye, uri kumva? Ariya mini. Ndaryoshye, ndanyara, ibintu byose ndabifite. Murumva ibintu muri kubwira abantu. Ni ibiki se batazi? Ni utabikora se? Utabikora mu rugo ntago rwamara amezi atatu. Nta muntu utabikora. Uza abana baba banshaka kubona nagushatse nuko ufite lips nziza, ufite iminwa myiza, nagira ngo nyine no kurira ngo agira gute? Kujya ujya zakinyunyuza ngo mwumva ni sawa. Nkuwagira ngo aterura icyuma. Sheri bite? Nako ariye bite? Seti nukajya unkiniraho. Uri kumva? Ntago ndi binyama byimbwa, urumva? Ubumenyero umenyero. Ese nkabura kunkubise unkubise nziza. Ciceka ahubwo nta nubwo ntago nishimye. Urashaka konye. Urampuruza ndi kubaka urugo rwanjye nkajya n'ibintu by'agaciro. Yegora. Shaka kunkomba. Naragukunze. Kandi mva ndaryoshye ndanyara nacimyeyo ibintu byose. Gaswe ubanywereye ta. Nguragakora iki? Nguragakora iki? Ati ngereka nkubwire. Reka rimwe ngenza. Asura German. Ngewe ngiye n'undi munsi. Wese turajya hehe? Umva tubyihorere tukore ikiganiro cyacu turi babiri naye tumureka. Listen to me, makangu nk'izi ngizi kizucurwa muri poubelle. Okay? Iyo tatuwaje Keti yavuze. Afite tatuwaje y'ikinyugunyugu. Uri kumva? Uri kumva? None wewe bitewe n'ukuntu numvaga nshaka kankomba ko bamukunze koko byanyabyo. Bitewe n'ukuntu nshaka kankomba reba dodo. Nayishyize ahantu azahera arigata azamura seti. None kugira ngo nanyumve. Kamerama rebesha kamera hano. Ndagira ngo nisegure kuri buri muntu wese udukurikiye ku Mutako TV. Kamerama rebesha hano kamera ndakwinginze. Muretse gato. Kamerama rebesha hano kamera ndakwinginze. Nta muntu hano numwe warongoye. Oya hari icyo nshaka kubabwira. Kamerama wambare karebesha hano. Hano urarongora. Hano. Kamerama mbabara ndakwinginze. Ariko wose bute byakumanika amaguru nkugiye amaboko. Umva ndari kumanika amaboko nkugiye kurahira hano ugiye kurahira. Rata abantu banjye murabizi ko mbakunda. Ibi ngo ejo reka musetse man. Umugore n'umugabo duturanye baraserereye. Yagumva numva umugore amubwiye ngo nangora ngo ubwo uri umugabo. Ngo sitate ya WhatsApp kurusha kurangira vuba. Wonderful, better. Let me take time greet every person where you stay. I think nizere ko mumeze neza cyane cyane. WhatsApp. Ntabwo urabidukora. WhatsApp ntabwo. Tugende. Rimwe kwitegura, kabiri kwisukura, gatatu gucu. Abatangira. Ku maguru. Hera hasi ari kugende gake ndangize introduction. Hera hasi. Yatangiye. Tangire. Rem take time greet every person where you stay. I think nizere ko mumeze neza cyane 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 kandi ngo ni byinshi nanone byinshi cyane tuba tugomba kubagezaho mu buzima bwa buri munsi. Nizere ko wowe aho uherereye hose mu duce tugiye dutandukanye ukomeje kugubwa neza n'amahoro ya Kristo. Uyu ni Mutako TV, ngushimire we tugiye kubana muri iki kiganiro. Nizere ko turaza kugera ku musozo wacyo. Nyarukira kuri Instagram yanjye ni MC akarongo gatambitse seti akarongo gatambitse 450. Igitekerezo, inyunganizi, uramutse ufite inkuru, uramutse ufite ubuhamya, tubashe kuganira. Uyu ni Umutako TV. Hano rero ndi kumwe n'abakobwa batatu. Sorry. Ndi kumwe n'abakobwa babiri turi kumwe n'abagabo babiri n'abakobwa babiri. Ndi kumwe n'abagabo babiri. Uri kumwe n'umugabo umwe nawe wa kabiri. Oh sorry. Hano ndi kumwe n'ababebi babiri. Harimo nanjye n'umugabo. Ngo kuba ubiseka ibikize. Oh no, umugabo ariko wowe ukabiseka, ndi umugabo nyine ntubizi se? Uri igiki? Kene dupfa ubusa uyu munsi. Umeze ute se? Uko meze nubireba mana. Aba bantu se warubaza? Oya, ahubwo njye ndashaka kubaza ikintu gitumye umpururiza hano, umpamagariye iki bundi? Njye rero nijye guhamagaje. Njyewe nkanjye nk'umugore, ndetse umugore yakunze umugabo ntabwo yamushaka. All right. Wamukunze? Ngo ntabwo niteze amasadu, nafite madamu wanjye, nta bintu byinshi wapi. Akuba wanifuza. Cameraman uretse gato. Cameraman banza ugende ku gakweto urebe ukuntu Ariete aba yifunze wamugana igipapa. Aba yifunze igipapa wamubonye. Papa ute ye papa ute. Uri kumubabaza kandi naramukunze. Ikibazo ari kuvuga ngo ndi sadonda baby. Ese kuko yambaye insate ngo wambaye insate ngo uri sadonda. Ngo wambaye insate. Umusaza ano atambaye pekine yakizeho imiyaga ngo ni sadonda ubutanu isinyapeke. Wow, kuri kamera z'Umutako TV ndi kumwe na Sonia, ngira ngo murimo kumubona, ndi kumwe n'amazi magari. Mazi magari bishaka kuvuga iki? Kuba nyara. Kuba ndyoshye nkaba nyara. Aranyara bigasohoka hanze. Ngo kuba ndyoshye nkaba nanyara tu. Ndi kumwe na Sonia ndetse na Mazi Magari. Hano ibumoso bwanjye ndi kumwe na Ariete. Ariete muzi mushiti wanyu muramukunda cyane. Aba bakobwa bari bambwiye ati Seti turifuza yuko uduhuza nuriya mukobwa, hari icyo dushaka kumubwira. Sinzi rero ikintu bari buze kumubwira, reka wenda mbanze mbwire Sonia. No Sonia, mukore agasaiko gatoya. Bari kuguhamagara? Yeah. Subiri kidogo, chunga sa subiri kidogo. N'abagabo bankeneye. Twegerane gato. Ngaho rero impamvu rero naguhamagaye, aba bakobwa bansabye yuko nkuzana mukabonana, sibyo? Nakuzanye nifuza ko hari icyo bakubwira bagutumirije. Hari ikibazo? Nabirenze usanya nuko utaneguje, ariko ntari bini bambwire tu. Amwenyura. I love you. Zabaze mfite madame n'undi munsi. Ateye ivi. None se urira hamwe. Umva urya imvange gusa buri munsi. Soni. Nta muntu umugabo warya iki? Urya imvange gusa. Ibiryo bimwe bigagisha inkono. Ndi umugabo wubatse ufite urugo. Uzarwara impiswi. Kutambaye impeta. Uzarwara impiswi. Ubanye koco, ubanye koco. Murongora buri munsi ubu ngo wabona bari no ubanye koco ya buryo icyo tukushyira hejuru turakumanura. Urabyemera cyangwa ubyemera? Turi bivemo cameraman. Oya ama aya masadunda ubushaka. Turaje tube ko tujya ku isadunda sasa mbaje byari akeneye. Turamwereka. Ko uzwi ushaka kugansenyera urugo mani. Nabo baramurongora buri munsi. Baramurongora buri munsi. Simbona urwana buri munsi bamurongoye se. None se tugiye kibazo bamuga. Ceceka ziba nge nahisemo uri kumva. Ese niba nshaka kumwomba. Naragukunda. Ushaka? Nshaka kankomba naramukunze. Ntago ndi umusazi Imana ese si ukomba, nese hari imboro ufite. Yegora. Nshaka kunkomba. Naragukunze. Kandi mva ndaryoshye ndanyara nacimyeyo ibintu byose. Gaswe bubanywereye ta. Uragakora iki? Nguragakora iki? Ati ngereka nkubwire. Reka rimwe ngenza. Asura German. Ngewe nge nundi munsi. Wese turajya hehe? Uyu mugabo ko mbona namukunze akaba afite amani yagikomba n'umujinya. Ahubwo yahita kuruma wala yahita yiruma. Yahita yikura burundu. Waje tugasubira mu byo twari turimo. Nese katangiye mani kuzana umva sati makangu ngizi zishushanya izi makangu ngizi. Umva tubyihorere tukore ikiganiro cyacu turi babiri naye tumureka. Listen to me, makangu ngizi kizucurwa muri poubelle. Okay? Siko nyumva. Wowe urongora umugore umwe. Subiza. Ngo ngiye nkora iki? Urongora umugore umwe. Amashitani njye ntabwo. Ase have mwana. Njye nakubwiye. Ase mani wa. Guma hamwe. Ariko ubwo ngubwo kubuswerana uri umugore, kubuswerana n'umugore ari ubushitani burenze. Na burakabije. Ziba. Njye nshaka kunyihera ituru ukanyikombera nta kindi nshaka. Ariye warise tukaganira. Umva. Se tutandakaza. Nese kutangira ibintu byo kunkubita mwana. Uburanze yigize umugabo ku ngufu. Wazi byagisaziwe. Dore uko gisa. Ako man oya, uzi impamvu wakoze? Hari makangu zishushanya zitari mu kazi neza. Zitanakomba neza. Urabyemera cyangwa ubyemera? Ngo zidakora iki? Zitanakomba neza. Ngo zikora akazi neza. Atanakomba ugasanga ahubwo ari kwishushanya. Ugasanga. Ese niba umwise makangu ubundi wowe uri iki? Ndiki? Turama beach. Twebwe twica ngo turamasadunda. Turamasadunda ikintu ikora irigaragaza. Nakomeza akatwagaza. Turamukoragaza. Turamukoramo akazi. Turamukomba, twamuhamagaye ngo dukombe. None twe turamukorera. Yanze kudukomba. Ubwo turamukomba. Niyongera. Mani ibi ntibikima muri mu mana ariko nta birenze Seti, nta birenze. Abantu bazajya bava ati noneho Seti asigaye akorana ibishegu n'abakobwa b'abasazi. Ariko ntabwo ari ibishegu man, ni ibintu bisanzwe hano kuri iyi si. Turabizi ko ubutinganyi bubaho, turabizi ko n'amapeda ariho, ni ibintu bisanzwe, ni ibintu bisanzwe. So ngewe niba nawe nk'umugabo ushobora kuvuga ati ngewe nshaka kurongora hahandi inyuma muri VIP nkumva uko hameze. Ibyo bintu mbajije igihe maze nabikora, nyamuneka itone gato rebesha hano kamera ako kantu uzagashyiramo introduction. Ibyo bintu Kate ambajije, niba uri n'umukobwa yari ufite gahunda, mfite gahunda rata uzandike kuri iyo nimero yo hasi kuko nye nararenganye nibi ntirirwamo. None se kawuse tuvugishe ukuri, mbwise ukuri mu buzima busanzwe urongora umugore kuva kandi wubwiye yuko maze igihe ibyo bintu nabikora, ubwo umugore aragutara ko n'ubwo uburangare bwawe ushobora kuba idahaguruka neza ufite defimwe iyo baje nagahaguruka neza ndi kubona aho ngaho imbere agahaguruka neza. Amva rero nkubwire Seti, njye narakubwiye ngo uzanshakire umukobwa uzankomba. Uwo wanzaniye ndabona njye warambwiye baretse gato, warambwiye ngo nguhamagarira Ariye turamushaka, si wegeze umbwira ibyo byose urimo kuvuga. Namuhamagaje niyi, ntabwo namuhamagaje ngo azanyubakire inzu, sinamuhamagaje ngo azangaburire, namuhamagaje ngo azankombe kuko nzi neza yuko akomba. Turi kubyumvikana. None urakaza undi mwana nagaruka umurakaza umpamagariye ari kuguha iki nawe ubwawe nzirirwa nk'ubitwara yirirwe nirukanka. Ariko reka mubwira ukuntu wese aho umuntu sibyo ashobora kuba abikora nawe waramukunze atafite njye ntabwo namukunze. Icyo wewe wamushakiye aha ndabona mureka twumvikane, mwemuretse gatoya, mwemuretse ndashaka kumenya n'abantu badukurikiye hano. Nyuma yo kuvugana na Kate amwe akashaka guhura na Ariete ambwiye ko yamukunze kandi wazanye washakaga iki? Nakubwiye ko nashakaga kankomba. Okay ngaceceka byarangiye. Aha nawe uzanye na Ariete rero. Nashatse nanavuga uko ngiye Seti ndaryoshye uri kumva ariya mini ndaryoshye ndanyara ibintu byose ndabifite. Umuntu ibintu muri kubwira abantu ni ibiki se batazi niba utabikora se utabikora mu rugo ntago rwamara amezi atatu, nta muntu utabikora uko ntago rwamara. Utarongoye umugore wawe uramufite? Ntawe mfite. Okay niba ntawe ufite na girlfriend mumenya ni umunsi ashaka kuvuga ati sheri ndumva mbishaka, utabikoze neza uri kunyumva neza kandi ngiye ubwo nyine utanampaye neza bucyo umpamagara nkubwira ati ndi busy. Mafite ndi muri muroza umuvure ngo iyo umuntu atabikora ngo urugo ntago rumara amezi atatu ntago yamara. Iyo umuntu adakora iki yiteze koza umuvure, koza umuvure muvugire mwe koza iki umuvure, umuvure ni iki? Umuvure ni iki se man igitubura muryango hasi se ntago byumva ase ntago wowe urabona bari gukandagira mu muvure ngo nguki. Ariko Ariye ngenda ashaka kukwegera ngiye nagize n'ubwa niyo mpamvu ndi kuvugisha ngo manga nakwegera babari uze hano basi tuganire. Ntuwagira ngo aterura icyuma sheri bite nako Ariye bite. Seti ntukajya unkiniraho uri kumva ntabwo ndi ibinyama by'imbwa urumva ubumenyero umenyero. Nkabura kunkubise unkubise unzize ciceka ahubwo nta nubwo ntago nishimye. Urashaka kongera urampuruza ndi kubaka urugo rwanjye nkajya n'ibintu by'agaciro. Mwe nukunesha agaciro gusa. Aha Soni, Ndakumva. mugire ducunguze uburyo umwete nongera gukubitirwa. Nta kibazo Wowe mbwira. kuzanye na Ketia nicyo washaka kubwira Reka Ariete. nagiye mubaze ibintu akora, abikora bikunze, abikora atari kwa kundi yigana nk'umuntu, umuntu ufite nk'ikintu akora akakijyamo, hari ukuntu umuntu atarakinjira aba atazi n'ibyo ari Oya, byo, Soni, hari atazi n'inzira izo ari zo. hari ukuntu umuntu aba akunda, hari ukuntu umuntu aba akunda, ushobora kubona kano gapira nkagahana hari ukuntu umuntu aba akunda dodo, uri kumva, atazi no kuziteka. Ariko ukuntu umuntu aba akunda dodo, uri kumva. Dodo. Dodo ni Dodo. Umva tuza musubize imbajije. Aha mubaze ikibazo cya mbere twumve. Cyane nshaka kubaza. Proud y'ibyo ukora. Cyane rwose. None se niba uri proud y'ibyo ukora, ntabwo ujya wanga kunkumba. Ntabwo Njye bivuze ntanakwishyura. yuko kuba mbikunda, uri Reba, kumva? ubu bitewe n'ukuntu ngewe nkunda uyu mukobwa mani, reba uri kumva, se afite tatuwaje y'ikinyugunyugu, nanjye naragiye nyishirisha kubera ukuntu mukunda. Ikindi cya kabiri, ibintu ukora. Uretse gato, fasha akira mikoro yawe, mwebwe ndabafasha. Aha sawa, twagiye. Aha ngafite ngo tatuwaje y'iki? Tatuwaje y'ikinyugunyugu. Kamerama, dufashe tukurikirane ibi bintu kugira birangire. Shira hano kamera iyo tatuwaje Keti yavuze. Afite tatuwaje y'iki? Y'ikinyugunyugu. Uri kumva? Uri kumva? None we bitewe n'ukuntu numvaga nshaka ko nkomba Ko bamukunze koko byanyabyo. Bitewe n'ukuntu nshaka ko nkomba Reba dodo. Nayishyize ahantu azahera arigata, azamura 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 seti. None kugira ngo ananyumve andigate yishimye. Bivuze ngo reka turebe hano. Azahera kumva azamura. Wayishyizeho kubera Ariete. Yayishyize ku kaboko, njye nyishyira ahantu byibuze ku byo ninkuramo azahita ayibona, agahera akomba azamura. None se turebe ubuswera nkorera, naje no kugukubitira imbere ya kamera. Ngagira ibibazo mubaza tugende. Ikintu nshaka kubaza cya mbere, ibintu ukora ubikora bikunze. Ese mbanza nkubaze ikindi cya kabiri, uhera kuwa mbere urya dodo ukageza kuwa gatanu urya n'izo dodo cyangwa urahindura? Njye nicyo kintu nshaka kumubaza. Ntabwo uhitwa byibuze n'umunyamahanga uwo ari wese aho aba ari butwumve, urumva ntabwo ari kuwa mbere arya ifiriti arangiza icyumweru, ntibibaho. Kuko inkoni imwe igaza n'isafuriya cyangwa se n'icyuma kirasada. Wala ibaze uzateka inyama iminsi itatu inzu ibiri kunukamo mu iba yahomye yanukanye, ugatinyuka ukankatira wala icyuma nkanjye baby. Uza abana baba banshaka kubona nagushatse nuko ufite lips nziza, ufite iminwa myiza, nagira ngo nyine no kurira ngo agira gute kujya ujya zakinyunyuza ngo mwumva ni sawa. Mana mama kajya gutya. Sibyo? Neza. Akurura. Jamani wowe. Ndi kubona wumiwe. Kandi twebwe bidasanzwe. Kuri iyi si uri kumva buri muntu wese afite uko abayeho. N'abagore bafite abagabo nutakimuha neza azagucika. Nakubitana nanjye mazi magari. Nagazagaruka. Nuko ndi muri biro mfite akazi kenshi ndimo hari uhemeretse guha. Umuhiki. Yamuhaye umuvure. Umuvure. Nagira ngo yengeremo. Tonde gato. Wamuhaye umuvure. Umuvure kugira ngo bigende bite? Kugira ngo yengeremo. Yengeremo neza, amanza woze yengeremo nyine kwa kundi. Subizi ntabwo urabona ahantu bari kwengera mu muvure. Ntabwo urabibona. Noneho byagenze gute? Yagiye ayiwe umugore ni wowe, kandi ubwo yasize umugore mu rugo. W'isezerano yamwatse inkoko, umugore yayibuze ari ku bugari, ngende ku nkoko niyo firiti. Umugore yabibuze. N'igikoma n'isukari yakibuze. So ni nawe ujya utanga umuvure? Yesu sinawutanga se. Ngiye man ngende haguruka ntago ndaraba ngo barakwame. Aha. Utanga ute? Neza cyane rwose. Like this. Isanzure. Isanzure. Oh, yeah. Oh. Oh, baby. Oh. Oh, baby. Oh. Kama uko butamu uko butamu. Kamerama rebesha kamera hano. Ndagira ngo nisegure kuri buri muntu wese udukurikiye ku Mutako TV. Kamerama rebesha hano kamera ndakwinginze. Muretse gato. Kamerama rebesha hano kamera ndakwinginze. Nta muntu hano numwe warongoye. Oya hari icyo nshaka kubabwira. Kamerama wambare karebesha hano. Hano urarongora. Kamerama mbabara ndakwinginze. Ariko wese bute byakumanika amaguru nkugiye amaboko. Umva ndari kumanika amaboko nkugiye kurahira hano ugiye kurahira. Rata abantu banjye murabizi ko mbakunda. Ibi nakazi. Umuvuru utanga gute ubaza uvuga ngo hano ni akazi, hano turi mu buriri, no mu buriri waba uri mu kazi, turi kubyumvikana. Niyo umuntu ari kuguha umuvure uba uri mu kazi, so rero ako kazi nawe wagakora. Alright. Mubaza ibibazo kugira turebe uburyo tujya ku musozo w'ikiganiro. Ikindi cya kabiri, umuntu mubana amatanya gusezerana cyane ukubana muri coach nagrasubize. Reka manze mbigusubize. Nkeneye kumenya niba natubwira mikoro ari yakoze coach show, yakoze coach show. Ibyo nkora ndi proud yabyo. Iki cyatuma tubona kuri proud yabyo ni iki? Ntago turakibona kuko hari ukuntu ukora ikintu ukerekana ko ibyo uri gukora uri proud yabyo. Uzabaza. Ntago uri proud yabyo. Ntago uri proud yabyo. Bura sex idafite iminwa nta kintu ubukoze. Ni akajagari mu mupira w'umuntu. Ubyumve kuba ndi proud yabyo ntago bivuze ngo ngende ngo nsambana ngo nuwo muntu wese n'umuntu uryamye ariko ajya gusambana twese yabura amahirwe. Njye nahisemo mfite umugore wanjye ariko ntago mwasezeranye utase guma nanjye umesa nk'undi wese uza akigendera. Ibyo turi kubitegura. Nagushatse rero impamvu nagushatse ntago ariko na proposa ntago nigeze mbona yuko wapropoje, numvaga kuri ku isoko nyine buri ku isoko kandi ngenda ryoshye mana. Narabikoze umugore wawe mushaka Arieta Terive kugira ngo twemeze, kugira ngo twemeze mana abandi bana uri kumva baba bashaka yuko ngutera ivi kugira ngo noneho babone yuko ibyo binari ibyanyabyo byaje gucamo. Se buriya ntago nzakumenyera se turabizi ni ngombwa ko umugore yaterera ivi mugenzi we niba mukunda. Uyu ni umugore n'umugabo undi uri gisazi. Audio Jungle.